Meze neza ni sawa. Sasa rero niba munkunda ibiganiro byanjye bibaryohera, ndashaka kugira ngo nyine ujye ukora subscribe, ukore kuri kariya kantu k'umutuku nyine, hanyuma ujye ukora no kuri iriya nzogera, video yose izajya iraza uzajya urayibona. Icyo kintu ukajya ugenda utagikoze. Turacyari kumwe rero. Ntabwo nzigera mbicisha irungu na rimwe kubera ko buriya hari uburyo ndabizi ko nyine muba mutegereje ko mugomba kumva ijwi ryanjye n'ibimvamo, muba mushaka kugira ngo mumbone nyine kubera ko nanjye rega mba nabakumbuye. Nshaka kugira ngo noneho nongere mbabwire kuri bwa bwoko bw'ibituba ndi kujya ndababwira, vuga ngo igituba bita agatoma. Ni igituba mana none uko numva nanjye kigiye kungoramo kabyara. Ni igituba umukobwa ugifite cyangwa se umugore iyo ari kumwe n'umugabo we agashyukwa, ubona atangiye kujya yisinzirizwa, bitangiye kumuca intege, ariko ntabwo kiba kiri kumubwira ko ari gucika intege. Ndababwira uburyo umubiri we witwara nyine, ukuntu atangira kumera. Vuga ngo usanga atangiye kumva ko nyine muri we cyangwa se mu bwenge, iyo ari no kuganira n'umuntu usanga atangiye kujya avuga amagambo atandukanye n'ibyo bari barimo kuganira. Bumva ari guhuzagurika ukuntu, mu kanya ukumva hari uburyo arimo kuganira ariko ukumva biri kwanga, ukumva yongera avuze ukundi kuntu, bikaba ngombwa ko bamwibutsa ngo ese bameze nk'aho nyine bari gukangura ubwenge bwe. Icyo gituba rero ni igituba usanga kenshi na kenshi, ni cya gituba ku bagabo bakunda kurongora abadamu babareba mu gituba. Mbere y'uko icyo gituba umugabo agishyiramo imboro, usanga gifite ibintu bimeze nk'urufuro, amanza kugira ibintu bimeze nk'urufuro by'umweru. Ntabwo ari umweru cyane, biba birenduka ariko ubona bisa nk'aho ari urufuro ukuntu. Vuga ngo ni cya gituba uba usanga kimeze nk'aho ewana wagira ngo kiba kimaze umwanya munini kiri kurongorwa. Aragenda rero agashyukwa, akagira umushyukwe urimo indani, ugahita uzamuka inyuma, ugasanga umumereye nabi, bihita bimutamaza ku buryo iyo ari umudamu uzi guhita avuga ikibazo afite, atangira kubwira umugabo we akamubwira ati sheri nyamara ameze nabi. Sheri umugabo we iyo akizi ahita amubwira ati sheri hoya baburetse ihangana, atangira kumwinginga kugira ngo nyine abashe guhindura indi myitwarire. Byaba byiza nanone kurushaho akamubwira ati ngwino nkubwire, akamushyira nko ku ruhande akamubwira ati ngaho ugiye mu rugo ndaje, kugira ngo icyo kibazo amanza gikemure. Ni igituba uba ubona gitera isoni, kigutera isoni rwose pe, bikarangira weguye umunwa wawe tuvuga uti nshaka kurongorwa. Ni igituba nacyo kiba ari gitoya. Ubuto mvuga ni igituba kigufi ariko kigari, gifite ubugari ariko kitari kirekire. Ni cya gituba rwose kigira amazi, ariko uba usanga ari cya gituba biba biri ngombwa ko uri bukirongore, biri bugusabe kugicumita cyane, kuko urumva cyo ntabwo ari kirekire, ni kigufi. Igituba cyose uzarongora wa mugabo we ukumva uri gukozamo imboro, ukumva iri gukora ku ndiba, ugicumita cyane. Gucumita cyane ku gituba kimeze gutyo biraryoha cyane, umugore arishima, bimufasha no kurekura ingufu, biramufasha cyane. Hahandi usanga noneho umudamu atangira kujya arahumeka insigane, ukumva ni wa mudamu
wa mudamu nyine uri kurekura umubiri wose uko ugenda uri gucumita ugenda usunika imboro ukuntu, hari uburyo uri kujya ugenda umubona atameze neza, ukabona yacitse intege, ntabwo ameze neza nyine. Nshatse kukubwira ko icyo gituba, niba uzi yuko ufite umugore umeze gutyo, niba uzi ko ufite umugore ufite igituba kimeze gutyo, icyo gituba uzajya ugenda ukirongora, bigusaba kugira ngo ugishyiramo imboro, umucanganyukishe ucumite wihuta cyane, wongere ugaruke. Nkubwire ko icyo ari cya gituba noneho kiryoha cyane cyane iyo umaze gucumita wirukanka gutyo, kuko uzi neza yuko umubiri we ufunguye, unabizi ko ufunguye kuko uba uri kubyumva buri uko ugenda uri ku murongoro. Ya mboro urayifata ugakoza ku mishino ye, amazi aza yirukanka bitanagusabye igihe kinini cyane, kuko igituba cyose giheze indiba ku mboro, uko ukubita imboro ukumva byibura iri gukoza ku ndiba yacyo. Ewana, aho ngaho umugore uba ugomba kumurongora neza akaza kuryoherwa bikomeye. Niyo mpamvu nkubwira ngo kumunyaza vuba vuba, ugikuramo ugicumita vuba vuba, uhita ufata ya mboro ugahita utangira ukamunyaza vuba vuba, ukabikora vuba vuba, ugahita wongera ukamurekaho gatoya, ukongera ukinjizamo imboro, ukongera ukamucumita. Kwa kundi urimo kumucumita umubiri ubwo urimo kumenyera, atangiye kujya yumva ko nyine ahantu hose hararekuye, hahandi uba wumva ari kugeza no twa tujwi tumeze neza nyine twa tundi tumeze neza, handi uba uri mu isi yawe. Ewana, utangiye kugaba, utangiye guhereza icyubahiro umugabo wawe, utangiye kumubwira ukuntu umukunda bikomeye cyane, utangiye kumubwira uti sheri nakoze amakosa we, ayo makosa ugahita uyerura ukayavuga. Ewana, icyo gihe icyo gituba ni cya gituba kivugisha amangambure, kivugisha menshi cyane, wivamo kubera ko ni cya gituba kiragucokoza iyo bari kukirongora. Nta kintu na kimwe wakumva cyo hanze uretse imboro iri kukujyamo yonyine. Ni cya gituba nanone kigira umushino uba hanze. Ni cya gituba ku mugore waciye imyeyo. Ni cya gituba cyanduza amakariso mu isaha imwe. Nawe urabyumva mwa bagore mwe gifite, murabizi ukuntu bijya bibagendekera. Gihora hari ukuntu nyine cyanduza amakariso, kuko urumva umushino uba uri hanze ukuntu, uba usanga muri cya gihe utegereje nk'umugabo gihita kirekura twa tuntu tumeze nk'urufuro, turatambuka tukazamuka n'ubundi tumeze nk'udufuro ukuntu. Uvuga ngo icyo gituba nanone ni cya gituba gisa nkaho kiba kije imbere ariko kitari imbere cyane. Ni cya gituba kiba kiri ahantu hafi nk'uko mo indani nacyo kiba kiri hafi, kidafite uburebure. Ni cya gituba kiraryoherwa cyane cyane abadamu bisanzura, cyangwa se abadamu bakunda gushyanuka cyane, bisanzura ku bagabo cyane. Abo badamu barakigira byanze bikunze. Kugira ngo umudamu wese ushyanuka aba afite igituba kimeze gutyo, kuko ariyumva, ariyizera, aba ari mu bandi bagabo kumva nyine afite ishema, ameze neza, nta kibazo aba yumva yagira. Ariko nanone iyo yumvishe bimeze gutyo nawe nyine hari ukuntu gitangira kujya kimugumura, ntikimumerere neza. Niyo mpamvu nkubwira ngo umudamu ugifite, iyo agize ikibazo cy'umushyukwe afata agatelefone, ukabona ati sheri mbabarira utaha, agatangira kwiyenza ku mugabo bya buri kanya. Wagiye hehe sheri, ibi bintu si ubishaka nyine, nawe arakuzi. Ubwo nyine ahita akora vuba vuba, agahita aza akaza akakurongora. Ntabwo bimusaba umwanya munini wo kuvuga ngo aragutegura, cyo kiba cyabirangije icyo gihe. Keretse iyo umugabo iyo atangiye kwiyumvamo ko akeneye wenda kugira ngo umufashe gushyukwa, kugira ngo nyine mubitegure neza uburyo mugomba kubikoramo, ni cya gituba bisaba kugira ngo wowe muri wowe
wumve neza ko niba umudamu wawe afite igituba giteye gutyo, ujye witwara mu buryo wumva ko butazagusebya ku mugabo utari uwawe, sibyo? Icyo gihe bigusaba kugira ujye wikontorora nyine. N'igituba nkuko nabikubwiye kiragucokoza nyine, ntikiguhe umutekano. Isaha ukumbureho umugabo wawe kiba cyabirangije kera, utangira kumva hari ukuntu watose bitakumereye neza. Hahandi nyine utangira kwa kwiyenza ku mugabo wawe nkuko nabikubwiye, kiba kigomba kugutamaza. Iyo udashoboye kugikontorora nyine ushobora gufatwa n'umushyuho ugatangira ukirizwa nyine n'amarira akaza kandi utakubiswe, utangira ukajya ubwira umuntu uti nyamara si iki. Icyo gihe nyine uhita utangira fasta ugahita ubwira umugabo wakaza, kubera ko icyo gituba akizi ntabwo azagutindira. Mubwire ngo icyo gituba rero kujya kiguteranye, aho kugira ngo ujye ubana n'abantu benshi cyane cyangwa isi iki n'iki genda utoragura, kandi ufite umugabo wakwitaho, cyangwa se uri umugore ufite icyo gituba utari ngombwa ko wumva ko nta wundi muntu uzajya kukijagararaho. Jya umenya ko ufite igituba kimeze gutyo, fata umugabo wawe neza, amenye neza ko ufite igituba nyine gishyukwa gutyo. Namwe mbibutsa yuko icyo gituba abantu mugifite mujye mugifata neza, mwiyubahe, mutazajya mwikoza isoni ngo mwiteshe icyubahiro. Rero mbabwire ngo nta mwana wemere kugira kureba zino video nk'uko abyarana. Bibutse ko nyine ni za subscribe, umukore share, mutwandikire tujye tureba ko ibintu bimeze neza. Tubaye hano kugira ngo tujye tumenya nyine utuntu. Ushobora kumva ko byose ubizi, ariko ibiganiro byose nyine n'amagambo tuba twavuze ntago byose ubu yazi. Ihangane. Umeze neza? Ni sawa? Sasa rero niba munkunda, ibiganiro byanjye bibaryohera, ndashaka kugira ngo nyine ujye ukora subscribe, ukore kuri kariya kantu k'umutuku nyine, hanyuma ujye ukora no kuri iriya nzogera. Video yose izagira uzajya urayibona. Icyo kintu ukajya ugenda utagikoze.